Nitwa Kimana Claudine mvuka mu karere ka Nyaruguru ariko mbaye imyaka 12 hano mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kibazo cyanjye kimaze imyaka 3. Mfite umugabo w'umusirikare yasezeranye kabiri, nasezeranye nawe 2008 karere ka Huye tariki 11 z'ukwa 12. 2020 ku itariki 2 asezerana n'undi wahoze ari umukozi wacu bita Mukamurenzi Solange, atuye mu karere ka Bugesera umurenge wa Nyamata. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkaba nifuza kundenganura namba uburenganzira nje n'abana babiri. Nta handi wari washyigeje icyo kibazo byara. Ubuyobozi bwa Auditora Minadefu, urukiko rw'ibanze rwa gisirikare Nyamirambo n'urukiko rukuru rwa Kanombe ruzi ikibazo, ariko yo najyagayo nakirwaga na bene wabo. Yes, ariko ndifuza ko banza wumva, ariko yewe unumva neza nako. Hari izindi nzego wanaye wowe ubwawe wakwiye kuba ugezaho icyo kibazo mbere yo kujya naho ngaho wakirwa na bene wabo bagutera ikibazo. Egera mikoro. Chadi Eche Mutabazi Richard uyoboye uwo murenge atuyemo, naramusanze namubwira nti dore umugabo yarantaye ancinyuma. Naho nashatse naho nashaka guhera rero imitungo dore angaha. Banze umve ka minister social bari hari ani mukuye kubanza gukemura bira ibibazo mbere yuko bijya muri MINADEF cyangwa muye. Banze urumva twumvikane, ariko na mikoro yawe mikoro ko bayivanyeho baresa era mikoro. Murakoze, reka nkorohereza ikibazo mbere yuko ujya n'ahandi. Icyo ni ikibazo cy'ubutabera, icyo ni ikibazo cy'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze. Niyo mpamvu nashaka kugira ngo minister icyo kibazo gikemure. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo ni ikibazo numva, ariko MINADEF yagombaga kumfasha kubona emeye na amishopu. Ntiyabikoze. Izina ryanjye ryasimbuwe n'uwo mugore mutoya. Nibyo. Ibintu byose nta na kimwe nkibazwa, kuko naranapfuye ngaragara nk'umuntu wapfuye ahantu hose. Ibyo byose nibyo kubwira ko biturutse hariya bigira uburyo bubikemura neza. Naho zajya muri MINADEF uhure nabo bajyanye n'abo. Kandi ragiza banzanira bene wabo nibo banyakira. Ndio ndakubuza kujyayo nkwereka aho wanyura handi. Ariko rwose ndivuza ko munyamurira ikibazo nkabona aho kuba. Do. Nkabona n'uburenganzira bwa. Ndio hariya kuri uriya mudamu minisita ko agufashe. Ibya MINADEF biturekere, reba uwo nguwo hanyuma bizagera muri MINADEF. Iki nashaka